Niba wiringira Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, azajya aguha imbaraga, azajya agusubizamo intege muri cya gihe wowe ubwawe uzajya wumva yuko unaniwe, muri cya gihe wowe ubwawe wumva yuko wacitse intege. Uwiteka aba ari hafi yawe, Umwuka Wera aba ari hafi yawe kugira ngo yongere kuguha imbaraga, yongere kuguha impamba, iryo jambo ry'Uwiteka Imana, abashe kongera kukubyutsa, wongere ubone imbaraga, aguhe impamba, ukomeze urugendo. Abiringiye Uwiteka Imana rero ntabwo bazirirwa bananirwa, kuko bafite ubayobora, kandi ubayobora ayobora byose biramwumvira. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Uri kumva umukristo wa Yesu Kristo, naho yanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ari kugura humva. Ubwo mwene data, haleluya, uri kubasha kumva mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. Naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Antunganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Uri kumva ariko Uwiteka Imana muri aka kanya gutunganyiriza ameza mu maso y'abanzi bawe. Uwiteka Imana icyo mukundira, iyo agiye kugutabara, agutabara bose babireba ku mugaragaro, babandi bose bagusuzuguye bakabona ineza y'Imana. Mwene data we nkurikiye, muri aka kanya weho wafashe umwanya wawe ukemera kubana nanjye mu ijambo ry'Uwiteka Imana, Uwiteka Imana gutunganyiriza ameza